nitwe abanyarwenya bambe bisabye kandi turabizi kwa byumva mu gihugu turabisabye nta bandi bantu bataramaga ibwami kwa Saruma taraba comedy bitwaga abanyarwenya uzasome bible rero nk'abanyarwenya bariho kandi bafite icyerekezo mubyeyi wacu ikintu gihari twataramiye abanyarwanda benshi cyane tugeze ku rwego rwiza asigaye umubyeyi kigali indirimbo barimba nizo mashimwe bageze umuntu afite vewiti tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe kumve ko razo mu cyaro buryo ziririmba uhagarikiwe n'ingwe uryaravoma kandi uri kumwe nayo uryaravoma iwe kwibaza ingwe ninde uhagarikiwe n'ingwe Transit Line TV ikaze mu kiganiro cyacu aho rwose ndakwifuriza ko umunsi wakomeza kugenda neza hari byinshi tugomba kuganira hari byinshi tugomba kumenya ariko nanone hari abavandimwe uyu munsi navuga ngo bari mu kazi reka tuganire nabo uyu munsi comedy yabaye ikintu gitunga abantu benshi ariko uyu munsi comedy yahinduye uburyo yakorwagamo uyu munsi reka turebere hamwe Zuby Comedy cyangwa se Zuby Comedy uyu munsi bakora gute kariyeri yabo abavandimwe navuga ngo bahiriwe kandi kariyeri imeze neza cyane bitewe n'ahantu batuye bitewe n'uburyo ibintu byabo babikora urahita ubona ko nawe uyu munsi comedy yagutunga cyane reka twinjire mu rugo barimo ubundi niturangiza turebe uburyo bashobora kutwakira so urumva hano buri hateye imbere cyane udusigaye dukanda sone pa kugira ngo abantu bagukingurire nyine kugira ngo bigende neza abavandimwe nibo negereje hano uri aharazamo set cyangwa se sam uri buze kunyakira kugira ngo bigende neza tujye kugana na Zuby Comedy cyangwa se Zuby Comedy Lucky yewe Lucky papa bimeze bite banze ushireho gute ariko sha imana yakoze ibikomeye tuya corona tugomba guhashya corona eh tugomba guhashya corona man you're welcome bro thanks bro yeah feel at home thank you eh uru rugo ko bari cyongereza gusa Yo. Yeah. Bimeze bite? Fresh kabisa. You good? Na mahoro man. Man mutuye ahantu heza. Ewa na merci beaucoup. Sete sare ari guteka. Sete arahari turamubwira ko ari we mu bana. Wabonye umusaza? Sete loji bimeze bite bro? Fresh papa. Bumeze neza? Eh ariko man. Mutuye ahantu heza ariko tujye tuvugisha ukuri. Hari igihuzima nyine buhinduka. Akimana ishimwe uyu munsi ibintu tugiye kubona biratwereka ko na comedy abantu nyine ni industry re. Barava mu muziki baza. Baza. Imeze bite? Isawa. Ndabona sama tarakinze neza ubwo. Genda ukinge. Eh naribe. Twicare hariya mu kajari. Karibu rwose. Asante. Biracamo semana. Fresh. Ubuzima. Ubuzima ni amahoro. Comedy. Comedy ewana nimvuga nka. Comedy biraryoshye. Mane shi. Ese wakwicara mu giti kimeze gutyo bende comedy kabiye. Musi ha wava. So set some murakoze kumpa ikaze muri Zuby Comedy. Zuby. Yeah yeah Zuby. Zuby Empire. Zuby Empire man uri mu rugo kabisa welcome. Yeah welcome. Ariko tugomba kubanza kukwicira inyota umuco nyarwanda wakira umushyitsi. Oya ni n'umuco wacu twarizwe. Yeah umuco wacu. Rero mu muco burya ubu ntago turaguha karibu ugifite ivumbo. Wenda si ivumbi kwa kuvuye hano heza. Ariko ni ivumbi ryabo. Eh. Ibintu mba nabonye ngenda nagize ubwo. Nagize ubwo. Urabona nange nuko. Kwa kwakirije sanitize kubera icyorezo turimo. Ariko rero Lucky wo nk'iki? Yewe ni yo wa mamazi cyangwa Fanta. Amazi. Fanta buriya citrus inywa. Ntari. Eh shaman. Set. Ubuzima ubuzima bumeze gute. Buriya hari iyo umuntu ajya gutangira nk'ikintu akavuga ati ikintu kizagwamo. Uyu munsi bihagaze gute umuvana. Hey umuntu ntago ari hafi wa muska we. Hey mu mutaraniri kure mwana umuntu ari ari umushumba yayirukanga inyuma y'inka ugasanga nakanya nakaragize nta nubwo ukamye. Ebana byari danje. Ariko buriya kuva mu rugo ntibyakugoye. Kuva mu rugo mba mu rugo njya kwibana. Eh byaranguye byatari kuko buri gihe twebwe mu mutara imyumvire baba bafite uva mu rugo ari kugiye gushaka. Naho utakiri mu rugo isara kugira kujya wa maherwe ko ngifite ubushobozi bwo kugutungura kujya ibyo ni ibiki. Goma mu rugo unwa maturye n'imyumbati. Eh ariko cha bagira ubuzima bwiza. Eh bagira ubuzima bwiza barya imyumbati bakanywa amata bakarya ibitoki. Abanyamutara eh nta nubwo bakunda ibi bintu bya kuvuga ngo umugati nta munyamutara urya umugati arabyuka mu gitondo agakubita amata saa sita akakubita umwumbati nimugoroba agakubita igitoki n'amata ubuzima nubwo ngo bagafata buriya mu mutara bateka na kawunga bakoresheje amata eh bari kawunga y'intungamubiri nyinshi cyane apana za y'amazi apana amazi wapi Nabo nyandi kigari bashira amavuta kugira ngo karyore. Ejya itanashandaga. Era na amata woji kabisa amavuta. Kigari amavuta yawo ni danje. Hari nibintu najya njya nange buriya ntago ndi imigati.
kuvuga ngo mu gitondo mfasha umugati ndawuriye oya ntabwo njye rya imigati eh niba nshaka kurya mu gitondo akubita gatogo nkarye eh ariko cyangwa se ne kumureti nirira ariko imigati wapi ibintu by'amafarini ariko ubwo buzima ndabukumbura byabaga ari sawa kujya gukama amatuka yinywera ari woje ari wowe yakamye kuva mu nkwitu yanwa uterezwe n'ubwo twayatekaga abantu bikigari urebye abantu bana bazi gukamasha ni nka babiri eh nabo ari cyo bita kuvuruganya bafataga hano cyanzu kagishira hano ubundi kavuruganya kabisa eh agari umunyenga kweri uwakamye nk'inshuro zingahe eh nakamye inshuro nyinshi kuko uko generation zigenda zigira niko usigarana inshingano niba mukuru wari wa wari ushinzwe inka agashaka ni wowe ubisigaramo ukajyuziragira inkura ziragirira buriya abantu beza babatunze ubundi nta nubwo inka uzi umuntu ngo aziragire uraziragirira ukareba uko zibayeho ukareba uko ziri kurya buriya ari n'igihe umushumba akayikubita akayikomeretsa akajya ayikubita nabi cyane kayangiza cyangwa ugasanga ari kuyiragira nabi ari kuyijyana ahantu hatameze neza ari kuyicungira nyine itanga umusaruro mwiza cyane ariko buriya abantu wenda bakunda kurya nk'inyama buriya kubaga inka y'umuntu ho mu mutarasi kose ni kose rya dana amazi kigari dukora amabara menshi ni kose kuko ari umunyamutara wagurishije inka umwana baramujyana agiye kugura inyama muri busheri arangije abona uruhungo rusanagaje yakubise wa babantu babaga muri busheri inkoni wa mahero ngo gajura yibaze ngo nayo bagurishije nziko mugiye korora eh ntago ryo bikunze kubaho kubona abantu babaga inka eh barabaga ariko akenshi babaga ibimasa cyangwa iyo ari nk'umunsi mukuru buriya bagira umuco bakabaga nk'ikimasa kimwe karitsiye yose mukaza kukirya mugatonda umurongo hari hakaba hari inyama zawe n'undi ziwe bakanotsa rwose bagasangira bagasabana yaba afite umuco cyane kabisa comedy wayinjiyemo gute bro kuko cyo utatekereje kuririmba ah kuri samu nabaraza kumize ndetse banza nzanira icyo kunywa kuririmba ni danje kuririmba eh ijwi ryaranze kuko ndibuka nigeze kujya muri korali eh hari akagambo bavugaga ngo nuko uwo mwana arakura ngo kandi ubuntu bw'Imana bwari muri we basubiragamo nza kukavuga nabi abana bahita bansereza mpita mva muri korali guhera ubwo ngubwo icyo gihe waragacuritse naragacuritse yari korali bita udutama eh udutama mba nuvuyemo gutyo mukecuru aturananiye muzewe yinyweraga agacupa ibyo ntibyamurebaga ariko waba utagiye gusenga ku cyumweru ukamenya ko uri bukubitwe kandi yakuguraga imyenda akakubwira iyi niyo gukora iyi niyo kujyana gusenga rero comedy yanjemo kuva kera primaire narayikinaga nandikaga amatiyatire kuri primaire yacu twagiraga umwarimu watwandikiraga teatire ariko njye nkumva ntago zindyohe ndavuga ndabasaba ikigo umunsi we ndavuga bazaretse nkandika nandika story umunsi umwe ndayikina mu kigo kabisa baravuga ni sawa kandi nakinaga no mu rusengero ndi Herode Herode harya Herode buriya yakoraga muri siete ya Yesu Herode buriya niwe wagambaniye Yesu wewe wari umugambanyi niwe watanze itegeko ngo bice Yesu saza nkobiseje ya epo inyanya ubu ntibaturemera bakanaduhamo n'amafaranga baduhaye rakatuka mamasa inyanya dore mu rugo niyo dukoresha ubuse ntibabibona eh saza tata tukamanura gukye ariko inyanya ni nziza kuko ubuse ntibabibona abishye mwebwe babiri nake aho utari kwamamaza inyange ufite ikibazo inyange ndayikunda njye nywa amata yayo nabarega baza ubwenge ntibabibona cyane that's okay kuba wateguye njyewe ntabwo nakoroje n'agaseriviyete kabisa ibiryo ni mukanya biri ngira ngo aha ni sawa si wane ni wane Lucky yes ubu none nakwakira ubijambo wavuga nk'umushyitsi none naryumva urakoze cyane nangira gada nezerewe ubusobanuro bumaze narinde kugana n'umuvandimwe saye tarambira ati mu mutara bagira imico yawo nanjye mubaza comedy arambira ati nari Herode nyine mu rusengero yigeze kuririmba indirimbo nyine yo muri korali aramucurika arangije kubicurika nyine hari bukakorali bitaga ngo dutama duto dutama duto bahita bamwiruka arambira ati genda n'undi munsi uzi iyo wayicaga noneho papa wahagaze inyuma ukica indirimbo nabura mutaramaga byari bitangaza narindi kuganira n'umuvandimwe seti wowe mu rugo ni mu rugo ni Bugesera meya w'akarere ka Bugesera mu byamamaro ufite harimo Lucky Nzeyimana hakabamo na Samu wo muri Zubi
rero ndu umwana w'ibugesera hari inyamata reka n'uyu nguyu nawe ubwo niho hafi aya cyabugesera none se yajya mu mutaragi yewe ndo waho bita kabarore Kabarore. Kabarore. Erego bara abantu bahari hari amavubi nguyu haruna hari kina music hari kina music mu rugo karamareba tuvuga ngo namare amavubi kina music yacu ariko kina music ntago ivuka hari nuko gusa bagiye kwatura ariko ndakubwiye ko batuye ahantu banze se gutura ahantu heza utura ahantu kunze ara se samu twavuga ngo avuka cyangwa nawe yaje kwihengeka oya ni hamenye no buzima re nkari igihe note zibanyenshi ugatura na hamwe akaba ari wowe witirirwa uvuka se afika isa wowe ni nyamata eh nge ni nyamata uyu ni mu mutara ewe ni mutara abanyamutara eh kabisa nkunda na spirit wanyereka eh wowe nabafana batsumuriro eh abanyenyamata mwatsumuriro aya bawatesa bawatse ese batsudahari baratwikira bidahari ndagira ngo mbabaze mwahuye gute bro oh kujya mu rena seti so twa dusanzwe turi abakomedi buri wese akora ku giti cye rero nyuma ari ama audition twagiye duhura ama auditions nyuma tuza kubona ko duhuje ibitekerezo hari ikintu twakora kwari benshi zubi buri yatangirimo abantu 15 rake discipline igenda isigama abantu abatangiye zubi nubundi bagenda ariho bayisigarana nibo muri kumwe ubu rero urakoze cyane icyo nicyo kintu kinshimishije kuko bayitangije ariho bagira nibo bagira urakoze kabisa uyu munsi ndagira ngo wenda dukomeza n'ikiganiro reka dutaramira abantu cyane impu cyane nange ndagira ngo hari umuntu muzataramira iyo mutekereje nyine mba numva ari bino mvuga ngo akuyama si lakini no re nase turashaka gutaramira umutoza w'into re uwo nawe undi ni umubyeyi wacu president Paul Kagame umubyeyi wacu mbere yuko dukomeza uyu munsi turi abanyarwanda turi urubyiruko cyane icyo twishimira uyu munsi ni uko dufite umuyobozi wacu ugerageza kugira ngo ahindure igihugu umunsi ku wundi n'abayoboye abayoboye natwe turi mu rubyiruko uyu munsi ni iki kintu wumva cyatuma mujya imbere y'umukuru w'igihugu His Excellency Paul Kagame arangiza mukavuga ngo tugiye kumutaramira haba abanyarwanda urubyiruko ndahera kuri sapu Zubi uvuze neza njye ndavuga nka Zubi umubyeyi wacu urana nko muri iminsi abari mu kazi kenshi byataye ngizi inama hanze ejo akajya mu baturage urumva nawe akeneye umwanya wo kumwenyura ndabizi neza ko nta munyarwenya wo mu Rwanda wigeze usaba iki kintu cyoroheje ariko kiranakomeye mubyeyi wacu Zubi Comedy Sam Seti turashaka kuzagutaramira twe nicyo kintu tugusabye gusa ukamwenyura ukishima n'umugisha burya umubyeyi w'igihugu cyane umubyeyi utaramirwa n'umwana we akamwenyura cyane Imana ikongera umugisha te kuva na kera mu muco nyarwanda umwami baramutaramiraga cyane baramutaramiraga kubera imirimo aba yakoze kugira ni ikintu mbega abaturage bamwituraga bitewe n'ibyo bakorera rero natwe umubyeyi dushaka kumwitura yadukoreye byinshi byiza natwe urubyiruko muri rusange rero turamusaba ikintu kimwe ari kumwe na famiye azadutumire tubataramire rwose dutarame mu rwenya rwacu abantu bishimye abantu bishimye kandi rusukuye kandi bizagenda aruhuka buriya no mu mateka y'abantu bizera bible umwami Salomo iyo yabaga amaze nk'igihe wenda barimo bakora mu kazi nta bandi bantu bataramaga ibwami kwa Salomo atari abakomedi bitubaga abanyarwenya uzasome bible rero nk'abanyarwenya bariho kandi bafite icyerekezo mubyeyi wacu turashaka ikintu gihari twataramiye abanyarwanda benshi cyane tugeze ku rwego rwiza asigaye umubyeyi niwe dushaka gutaramira kandi lakini duhura n'umubyeyi wacu uzabibona nyuma yo kuvayo urwenya tuzajya dutera kuva ku muno hasi arega natugire n'inama ku rwenya rwacu kandi ikindi nanone rake muzeyi wacu azi gutera urwenya sinzi nimba ujya ubibona urubyiruko nitwe dukunda ukuntu dusetsa natwe turashaka gusetsa mu gihe iyo yasuye nk'abaturage usanga nk'umumama nyine aramusekeje araseka ujye ubibona hari umu professeur wigeze kumusetsa amubwira ngo yigisha mu bihugu bibiri iriya burage ubona arasetsa arishimye ndavuga ati nanjye wa miriya mikoro byibuze nkashyiramo burage imwe nanjye nkamusetsa ubona ari ibintu akunda cyane kandi muzehe wacu rwose
twabyishimira n'umugisha kuri twebwe nka Zubi nitwe banyarwenya bambe bisabye kandi turabizi kwa byumbye mu gihugu turabisabye saho urakoze cyane imunsi turi kuganira uburyo mwahuye umwe ni ubugesera undi mu mutara ariko uyu munsi muri Kigali kari yari yanyemeza neza cyane ndagira ngo noneho dutaramira abanyarwanda ho gato kuri Zubi Comedy ubu ni Zubi Comedy kuri umwanya wa Zubi Zubi kuri transit so okay kandi tujye dutera urabona ikigali kuyona set yeah lucky buriya nubwo utaragera muri church hari ukuntu hari ikintu bita interpretation cyangwa translation gusemura cyangwa translation sibyo so rero abantu babikora niho basemuza ni ibintu byumvikana kuko ari abanyamahanga tugira muri services zacu so rero tuba tugomba kubiyegereza dukoresheje iki dukoresheje indimi bumva akoreshwa igifaransa cyangwa icyongereza so rero iyo urebye nk'ikigali lucky babikora neza aba basemuzi bari expert dore nko kwagitwaza barubara bikora neza rwose bikora neza cyane cyane so urasemura muki kuko ntitwari yewe ndi umwongereza je suis anglophone anglophone original cyati navuga icyongereza nabi abantu kuri transit ni audience isobanutse muri amwamwumvisha so reka duhere ikigali tubihuza no mucyaro buryo basemura ikigali babimeze gute tugiye gutangira ikigali nyenda vuga ikinyarwanda haleluya praise god haleluya praise god Ba Kristo bavandimwe ndashimira Imana ko nabatuwe. Vuga kantu koroshye abana. Babatujwe n'iki? Iryo jambo mu cyongereza ni wewe. Okay, let's make it simple. Reka tujyoroshye. Kubasha. Let's make it simple. Hallelujah. Praise God. Kugira ngo norohere umuvandimwe. Hallelujah. Praise God. Ndashimira Imana ko nakijije. Thank God cause I'm saved. Wow, si ubonye hafi. Yeah. Tugiye mu cyaro. Mu cyaro. Mucyaro nabo bafashe abantu bakoraga mu irondo ry'umwuga niyo abantu bari gukoreshwa basemura ibyo bintu biratangaza ibintu basemura ntibihura tujye mu cyaro okay haleluya god haleluya ndashimira imana ko umugore wanjye yari afite inda y'amezi 8 thank god my wife had stomach of 8 moons iyo nda y'amezi 8 that stomach of 8 moons yavuyemo god minus ariko but ndakomeye I'm difficult people usanga ni ndirimbo rimbi kigali kigali bari imindirimbo zigaragaza achievement oya ngabo man rese ari mu cyaro aho ni mu cyaro I'm very complicated yeah we ubwo turi kukubwira ibijya bibo usanga ikigali banaririmba indirimbo zigaragaza amashimwe umuntu afite vewit ntafite umwanya kujya kuri imindirimbo zitarimo sound nziza tuvuge nk'urugero namakwa y'ikigali usanga yitwa neza zibo zitwa gute azitwa za halal kolari do kigali healing unuze azaf worship team urazi za kingdom urazizi ya azaf so ariko mu cyaro bahamagara koro kajya no mutwe iterabwoba sanko wakira kolari ya mbere zi kolari ya mbere turayakirie intare za yude ukibaza izo ntare za yude zije kurwana nande icyo kizina umva eh kiri tough ariko kigali nyine baravuga kolari do kigali bienvenue to the stage yes rero n'indirimbo barimba ziratandukanye kigali indirimbo barimba niza mashimwe bageze umuntu afite vewit tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe urumva bazahora bashima imana kubera imirimo yawe yabahaye urusengero rwiza ibaha ama vewit aba pastor ariko mu cyari indirimbo baririmba ushobora kugira ngo ni nkaho ari gucyurira kandi arimo arabwira shitani tuvuga urugero indatwa za yuda zihaguruka abambari bashinzwe kugambanira satana kwajya iryo zina bakoresheje nka t-shirt ya company yazimeze yaza ari banderore so rero ni ibintu bitangaje ariko ibintu baririmba biratangaje twumve ko razo mu cyaro buryo ziririmba uhagarikiwe n'ingwe burya ravoma kandi uri kumwe nayo burya ravoma iwe kwibaza ingwe ninde uhagarikiwe n'ingwe Ako ni byikigari biransetsa ari nyi umuntu azana ve biti gutya ku rusengero hakumva indirimbo ari kuririmba ukibaza mana yange sinifuza guta uko naje ushaka gusiga ve tukajyana gatatu seba ikindi nanone uko waje waje fresh nifuza guta uko ari ni guta ariko byikigari nabagome usanga ari indirimbo kuri z'ikigali ziririmba ngo nta wundi wasana Yesu Na undi wasa nawe raki twamutwaye mu gakiza kandi ishusho ry'Imana yabaga ngo twese twaremwe muki ishusho ryayo none se niba na undi wasa nawe twe turi turi eh turi ari na kandi kantu kajya kanangaza
buriya ushwanye n'umugore wawe wamenya ukuntu mubana. Aha. Ushwanye n'umugore w'umurokore. W'umurokore cyangwa w'umwisilamu aravuga ngo mashallah. Mashallah wallahi wakbaru. Cyase nzi ukundi kuntu bavuga amahoro. Amahoro bayita ngo iki? Inshallah. Amahoro. Amani. Amani. Shora kuvuga ngo amani urumva. Oya itavuga. Ariko cyangwa w'umurokore urumva. Uri mwashwanye mwatukanye cyangwa se wamucinyuma cyangwa gurishije isamba tabizi imitungo. Hari ukuntu ashobora gutaha kumva turimba turi ari kuririmba ati tuzahora tugushima cyangwa se mwanjye byo wadukoreye ibyo wadukoreye turacyabishima cyangwa se twicaraga ku migezi tukakwibuka wari wari umugore w'umurokore ugasanga yanishyireho iki yishyireho televiziyo ari kureba uturimbo tw'Imana twisana ari kuzakundana n'umukobwa w'umurara urataha indirimbo ya mbere ikwakira erega tubana nk'uzi Yuda Yuda ugasanga umugore ashyuhije amazi nta nyama wazanye ugasanga ari gucyaza icyuma nta nkoko waguze igitabo ari gusoma ni how to kill a man filime ari kureba ni vampire diaries aho ngaho umenya ko ugiye hari n'igihe aba ari gusoma nk'igitabo ngo no value of a man uhita umenya ko ari danger aho ngaho ntabwo uri safe nanone tugarutse muri showbiz hari abahanzi baririmba ukumva ni amaniga abandi ukumva ni amadage iyo mvuze amadage atazuze abantu atarasobanukirwa so tuvuge nk'urugero nge na seti hari abantu mani turayoka turayoka yatabasirimu rake ariko wakira umuntu ahita abibona kuyokereye ubu niyo wakira ubu niyo tutakwakira bari gukora ikiganiro urakaye ariko ibyishimo ni byose cyane agafasha ntibashaka kuma urabyumva rake hari abahanzi baririmba twebwe indirimbo barembye tukazikuramo ubundi butumwa ukumva umuntu umana naguciwe ku muhanda ukubita umuntu ntabwo yabyitaho ariko hakaba n'abandi barimbaga batuye umuntu muzima usanzwe ntabangagira tuvuge nk'urugero syntax hakaba barimba onanana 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 je ibyanjye ndabyimenyera naburaye ndabyimenyera uwo muntu urumva niyo yaguca wagonze nta mutima mubi urimo araguca wabwire sorry bro ariko hari abantu niya bro hari abantu baririmba ukumva ko bishinze na gahunda zose zitabareba ziri muri leta urugero Senderi indirimbo zo zigaragaza ko ntabangagira twagiye ibitagenda neza n'imbibona nzabivuga na wabisenye Senderi ninde warangije ukumva ngo ishi Kevin yafunze ni Senderi wabivuze Senderi wamurangije kare arakuru kare Senderi ushobora kumwita bikabiri gatatu usohora indirimbo atarabivuga bitagenda neza nabibona ariko Senderi ni n'umuntu wari adapta cyane urareba ya ndirimbo yanuza ihitinga cyane ya Bruce Melody Samoya bashyizeho Samoya buriya Senderi yari yakoze iyo bita saa kumi n'ebyiri barangije barabwinshi bahita bashyira saa mbiri yagize ibyaha ubundi hari ibintu bavuga ngo umuntu ni intore kandi turabyemera cyane intore intore ijabo riguha ijambo twese dufite n'amasibo tubamo nk'abanyarwanda ni umuco mwiza byahatari uruzi agaciro k'isibo twagiye no mu itorero si mwize parade ariko njyewe ikintu cyanangaje mu itorero hari indirimbo zakoreshwaga muri mucaka ubundi twebwe umuntu wari ushinzwe ndanasaba n'imbabazi kabisa wenda arareba ikiganiro baravuga ngo muri mucaka urakoresha indirimbo zo gukunda igihugu rwanda yacu igihugu cyatubyaye maboko yacu aza gukorera rwanda njye nkumva rero zarambiranye kandi hari urubyiruko rwinshi rw'inyamirambo gahita zapfa ayiwe roza we roza n'umwangirike umugesha kaminga akavuga ati uwo muhungu uririmba izo ndirimbo icyazama nka mufata urumva sinzi ukuntu umuntu umwe twari turi mu ngando harangiye iyo ndirimbo y'igihugu mpita ntangira indi ndirimbo ngo nzajyayo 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 nzajya kureba umwana mwiza niko ngiye kumva numva ukuboko gutya ngo uzajya he uhita ubura uzajya yahubwo nahise ntera indirimbo y'igihugu rwanda ngo yangukire ya mucaka murakoze kunshimisha ariko wenda reka turebere hamwe wenda mu ncamake uyu munsi comedy dukeneye ni comedy imeze gute ni comedy wenda iri mu bihe byiciro cyangwa ubuhe butumwa wenda duhepfise ikintu cya mbere comedy dukeneye ni comedy irimo inyigisho hari byinshi byo kwigisha dushobora kwigisha urubyiruko kuva mu biyobyabwenge tukigisha urukundo dukeneye urukundo icya mbere komedi ikenewe ntabwo ari komedi yo guseka gusa kuvuga ngo nkinnye komedi nafashe umukobwa ku ngufu cyangwa ndi gusangira inzoga n'abajama nta nyigisho irimo ikeneye komedi irimo inyigisho komedi
Njenja mbwira abantu ngo hariya niho dutangira ubutumwa bwacu ni preaching cyane nivuga butumwa riri mu bundi buryo hariya tuvuga ubutumwa tukigisha abantu urukundo tukigisha urubyiruko kuva mu biyobyabwenge tukigisha urubyiruko saving tukibyigisha urubyiruko gukunda igihugu tukigisha urubyiruko gukorera igihugu kuko hariyo njya nyina ndi umupolisi birukanga nibisama nka gifata navuga ati twebwe impamvu duhora tuvunika no kugira ngo umutekano uboneke ko baturanye eh biriya rero n'umwana ubibonye ahita yumva nabazaba umupolisi akabikunda kumva yakoreye igihugu comedy kenewe ni comedy irimo igisha educative comedy kandi ijyanye n'igihe turimo turi muri 2020 rero ntago ndi bujye gukina comedy yo mu gihe cya urubyiruko rutumva neza buri urubyiruko ushaka urwigisha ugendera mu nzira zayo ugakina wasohokanye n'umuntu w'abakobwa nk'abarindwi ukagura amahenesi urumva nyuma yawe twageze 2021 amahenesi ukayanywa ejo mu gitondo ukabyuka wabuze n'ayirindazi ibyo ngibyo umwigishije saving umenye kuri kwangiza ejo utazi uko uzabaho yani nk'ibyo muri rusange kabisa urakoze wenda nje kuri Sam mu makomedi mukora anje mbona mukoresha abantu batandukanye mukoresha navuga ngo East Africa muri rusange cyane harimo abanyamurenge abagande abarundi abatanzania abanyamurenge nyine n'abanyarwanda muri rusange abanyamutara nyine ya mico y'abantu abantu bose bisangamo ubona bitanga uwuhe musaruro uyu munsi kubera ikiziriya wenda strategy cyangwa se ziriya kwafashe ya mwazifashe so Zuby Comedy ni umuryango mwiza cyane Sam na Seti kwaricaye turavuga abantu mu karere bajye bahuzwa na championnat y'imipira gusa tuvuga amavubi yacu yagiye gukina i Burundi amavubi yacu yagiye gukina muri Congo amavubi yacu yagiye muri Kenya yeah it's nice ni byiza nabyo buriya sport ni ikintu gihuza abantu ariko turavuga there is something that can gather people together nyine bakaba abantu bakaza bahari yeah turavuga comedy fun izagira abafana benshi turavuga reka hazemo umuntu ufite imico y'abanyamutara uwo ni umunyamutara arahari ajya azavuga ati wa masewe umumotara mukatanye ino stanira rigomba abo banyamutara bari mu mutara bishime niba bibona bishime let's create umunyamurengeze akine kuko abanyamurenge bari funny they are too funny aza akine reka dufate umuntu uvuye ku gisenyi uvuga ikigogo aza abo bantu bahariya bishime so rero nta politiki irimo ahubwo ni mu buryo bwo kuzana abantu hamwe twishimire hamwe abarundi bishime bakunda abanyarwanda abanyarwanda ubundi ni n'amahirwe yo kugira ngo buri gihugu kigaragaza umuco mu Rwanda hari umuco mwiza iyo birebye akenshi abarimo traditionnel muri misi murenge it's nice ni ikintu dufite cyiza tugomba gusangiza abarundi nabo barakizi abanyamurenge nabo bagasirimba they jump urikumva rero ni ikintu cyiza ni gituma abantu bongera kuza hamwe mu karere kacu k'Iburasirazuba bakishimana so rero nta ni ikintu dukora dukunze kandi tukabona abarundi bishimye abanyamurenge bishimye abanyamutara banezerewe tubona feedback nziza pe so rero icyo kintu niko twagitekereje ni mu rwego rwo kuzana abantu hamwe iyo abantu bari hamwe rero barakundana dufite ni no kwigira umuco ku bandi nimba abarundi bazi kuvuza ingoma ujye ubona ko tubironshinga nubwo biba byatuvunye ariko abantu buri bantu bafite ikintu bari kwigira ku bandi so rero iyo uhora wiga ukigira mu muco w'abandi bantu yari umuco mwiza kukopia biremewe ndatekereza byemewe yeah it's nice hari abantu bambaje kuzambarize ngo uriya muvandimwe ngo nibyo kuko yakoze ubukwe ndewe cyangwa nibi mwiza rero mwe mwongera nibi bazo bikomeye no gukora ubuka abantu bakavuga ta cyangwa ukavuga ngo ukunda nk'umuntu ukavuga uriya mukobwa njye mbona kuri Instagram ukunda ndatuvugesheje kuri ntaho kaza reka dore kuri set navuye crush wiwe reka crush dusiga tubyorokerega uravuga ngo crush wanje ubu usanzwe wa crush njye baramujyanye nari nari akabimenye ko akabimenye crush neza usiri crush crush wanje Nene, nani ubwo twari kuzahu. Lucky muraba gome. Ubundi jambo crush. Oya n'umuvuga ariko ni ibintu bisanzwe. Lucky, uzi ko ari nk'umukobwa rero. Hari umukobwa crush nyira kandi wubatse. Barahari menshi kuri Versus, hano kuri Transit akaba nkunda Lucky. Okay, nyenda nabazi bakunda Lucky. Ndabasuhuje. Ndanabihanganishije. So rero crush ni umuntu ukomeye. Nyine mukobwa. Nize ko kubukwe bwa crush ushobora kurira. Ariko se se tari kuntega imikwi se taramuzi ari nago muzi man ijye nago muzi muvuge man this social media nago namuza ni ikiganiro reke crush wanje nago nshaka kumuvuga crush wanje namukunze mubona gusa ku mafoto nabona n'utu video duto rero mu rwego rwo kwanga kwibabaza mwimunanyibutsa turi mu kiganiro cy'umunezero crush
nta kibazo narakize nagakuzi naramenye wewe muvuge wenda yazakora divorce ukabona amahirwe tu kuki se mbona amahirwe muri divorce na wamenye watsanga ariwe buriya nawe yarafite crush nta kibazo rake nimboka mu kiganiro cy'akabiri nzamuvuga n'ese nibyo wakoze ubuko wapi nabukwe nakoze urandi turakorana yitwa Nicole naye ndi kumusereza namugati kugushaka we Nicole nukwiyahura mu buryo bw'igihe kirekire ni long distance post stress waje nera amagambo waje umvugaho yazanyice nukwiyahura mu buryo buri prolonge ukazapakize nk'imyaka irindwi ugashiraho buri gushira wumva rero iriya nago twakoze ubukwe n'intuza ni comedy twenda gusora ariko abantu barankunze cyane by the way ari nabakobwa banyanze I'm sorry bankunda baravuga ngo nakoze ubukwe ndagira ngo mbivuge wahekiraho kamera mbibabwire ntabwo nakoze ubukwe girls you have to come again so uriya twari turi muri comedy n'iby'imikino rero buriya ibyanyabyo rero bizava muri umwe muri rero wanyaho azavanga umwe muri uyu musore tumusabiye umukunzi nimba uri interese oya ntabwo nsaba we umuntu usaba n'udafite ikintu hari byinshi ufite I have to umukobwa umuntu uri hano wumva w'icyuma dore tugwaye umusore wacu kandi nakazambara ikoti ndakwakiriye rakazambara ikoti rirakubera mwana njye wara mu bakwe pare wa dan cyane ako kugira pare w'icyamamare bari fo umugore wawe gutyo muba mwicanye ari kumuhengereza aho ugasangara mufana ngo raki how are you nzaza no undi batazi uwo mucyaro ah ndi muzaje wicara ntabwo yabara ahubwo umudamu akumva yabangamye wanje ntabwo yabara akavuga bano mapare wabakuye ko narambi ubukwe ngo burangi ariko zipara ubutifuza ko muri Miss Rwanda hamagara abakobwa umukobwa akaza imbere ariko kubona hari ijambo ashaka kukubwira Lucky ngo wambaye neza akaza akitavuga hari uwamubajije ngo Lucky ngo mikoro iriho ariko ni hatari reba turi 2020 uziko ariko uziko ari Lucky umenya Miss imbere y'abanyarwanda bose ni wowe umenya Miss iryo jambo wemeye oya ntabwo ari njye umenya Miss abo mufite hano wowe uramufata waranyuze ukabaza ngo ni uri bube Miss banyarwanda uramufite ari kinyarwanda mutarumva Miss ubu mufite mba mufite Lucky ubu mufite baba bamumaye cyangwa ufite muri telefone judges baramuzana nyine nyuma yo gutanga amanota bakakwereka ati first runner up second ariko birabino abaye musimukora ese buriya natwereka tugukoresha interview ukuntu abaye musimukora ngiye kabisa nyine reka nkubaze ngo rero ngo twarazengurutse ijambo risigaye nimwe ni ukuvuga Miss ngo tujya ngo munyamasheke ngo tujya cyangugu ngo dutoranye abakobwa ngo bavamo 30 ngo bavamo 7 ngo Miss ninde abanyarwanda uramufite muvuge Miss ababyeyi yatangiye ngo twagiye Gicumbi hari umubyeyi tuvuga umwana ngo wa Gicumbi bahereye Gicumbi umwana wanjye ari Kigali uri kumva ariko mfitemo nk'umwana wa marume walahi niyo baba umwana wa marume yitwa nka Keza wenda urumva cyangwa umwana wanjye Keza hoha urumva Miss yabaye wenda uwo bita Teta nahita mvuga Miss ni Keza kandi ubunyuga tujye wemera kutangaje Miss ugahita ba Miss wemera kutangaje Miss yaba Miss byabayeho mu gihugu kimwe I know Ribu nta kintu yakugira aho ngaho gereza waba wayemeye naribi nari wase akora ke uvuze kugira ikibazo cy'indwara yo kwibagirwa bakubaza impamvu utibagiwe kuri inde ariko iyo geste tuzayikore abantu mito haba utimisha umuvandimwe akazi ibyo ni blag ni blag 2021 turashaka kugera ku turifuza kugera ku ZUBY Comedy 2022 turifuza gukora ibitaramo bizenguruka igihugu Bros Melody wa Bro yatangiye tuwa kabisa mani ishimwe arani fu even Israel Mbonyi nawe arenda gukora i Burundi twatangiye umuziki wa dukubita aka muteresa uyu muziki se nyivuge ivuge se aka se tayivuge eta ruko navuga ibintu ntibiremere vuga uburyo umuziki udukubita natwe tukawukubita rimwe na rimwe bihuza ariko ninjye hano mbona hari abantu bari mu muziki bashatse bakora comedy uzi ari kintu kinya kiba ikintu gihari twicara mu rugo twebwe music ari mifu zabagaho kera the music bakumva ko ari bo bari hejuru entertainment yose rero ya welcome kabisa enjoy the ari kinyange ni nzira enjoy the juice inyange inyange yazaje tukaganira eh na abanyabwenge ari ikintu nsaba abanyamuziki bo mu Rwanda
the artists. Ejo mundi nabonye comedy ya Rude Boy wo muri ntuza Nigeria. Nigeria ari gukina no comedy bro. Akina na gakora bo kararyoha. Uyu ari umu producer. Comedy barapostinga. Don't jazz. Ubari gukora comedy. Ari gukora comedy ngayizamure. Ariko nkatwe ushobora kugira umu artist ngo mukorane comedy akavuga wapi ngo na. Na interview. Ngane cyangwa interview wapi ngo wapi. Ngo do. Kana bari shuti. Kandi entertainment. Ne barake ukunda banzi bameze. Sanku ubwira settingo sanku. Ujubana ntuza ya Kevin Hart na Chris Brown. Bajya bakina ibyoshye bya atari n'ibyo bafite itande fada irimo ra directing none muhanzi bamwita gute mane yange wo muri Hollywood niho bari gukora buriya bo baretse barenze icyo bita music bareba icyo bita Hollywood bareba industry y'aba entertainment rero mu Rwanda natwe n'icyo tugomba kureba lakini niba ngukeneye turi bukorana akantu kari butwike tugakorana niba nyeneye Bruce turi audience cyane fite abantu banje araba mu pampe bemera seti bavuga n'uyu urabaga ukora ikintu kinini niba nyeneye Bruce turi bukinana akantu k'umuntu tugakore karangire kaje smart Instagram nawe niba nyeneye ndi bwa acting mu ndirimbo ze nkubitemo nari bikabiza kubaka nyine industry atari ukuvuga ngo ndireba music comedy ibyo bintu muba muri gutana imbaraga muzikira ko Instagram z'abastars ni sawa cyane sibyo uzi ari nk'igihe umuntu akora comedy shanzizo ukabona nago ya trendinze ndavuga nko kubana bato wenda Medi Chade Beni Shadibu ba Bruce Melody Riderman kina music wacu babaye bafite akantu bagiye banagaho buri wese agashyiraho nta kintu bitwaye it's all about fun uwo mwana hari igihe umuzamuye buraki nawe rero ikintu tugusaba music warayitwikiye isafata comedy fata comedy jurazo comedy kuri Instagram uvuga ati umu comedy wundi muramuzi hey zubi muri ko wundi muri je ni nuka ko music warayikubiti dufate natwe comedy comedy ngwino ane gutya ejo zubi Instagram Nubuhe butumwa nka Zuby Comedy ngahaba kuri cyo Transit Line TV. Ya ikintu nasaba ngewe nkora ngisaba abanyarwanda no gukunda ibintu by'iwacu. Made in Rwanda niba tuvuze Made in Rwanda ibe muri music ibe muri comedy ibe mu myambaro ibe mu bikorwa mu nganda z'iwacu mu binyobwa inyange twari gufata ibintu tuzi urumva bakunda bakunda ibintu by'iwacu kindi kandi ama company agana abahanzi abanzi buri bose bakizwa n'ama company nk'ubu ngubu muri ntuza nk'ubu muri Tanzania afite company ari kwamamariza Harmonize bita Twist ni iwabo baramufashe ba Diamond bafite izindi ziwabo the guy legend one in Tanzania Eric Mondi nawe muri Kenya Eric bafite Eric Mondi nawe Eric Mondi nawe bafite iziwabo hari amakofi yamamaza bafate ba artist abantu banyu man hari atari n'umukomedi ufate umunyamuziki ufate Juno ufate umunyamivugo ejo ufate comedy ufate Zuby tugende dukorana kuko dutera imbere twamamaze dutwike ikindi kandi abanyarwanda bonde bashimira ku rukundo bari kutwereka turi kwereka ikintu kiri kuba nukugira turi kuzamuka mu bihe entertainment yacu bari kwikunda ama comment ni sawa kabisa uko bari kureba uko bari gusharinga feedback kera washobora guhura n'umunyarwanda akaba kuzi ukamurenga akaba ari bwahindukira ngo ngo dore kakabwa wana ariko umurahura gahita avuga ati duhe senti Zuby mwari dakwemera byata yeah kumva ni fresh nyine ibintu byarahindutse bakomeze badushyigikire njye buri gihe mvuga industry bashyigikire industry entertainment yacu muri rusange harya yitwa Hollywood bayishyigikire twese dufatanye nk'ibyo navugaga abahanzi abanyamakuru abakinnyi ba sinema dukora ikintu kimwe duhuza imbaraga tari ukuvuga ngo umuziki uri hariya ndi umunyamuziki sinavugisha umukomediye gakondo iri hariya ariko twese dukora ikintu kimwe nkuko navugaga industry ya Nigeria Don Jazz ari gukorana n'umukomediye ntuza Rude Boy ari gukorana n'umukomediye Chris Brown Kevin Hart biriya ni ibyo bituma nyine ibintu bigenda byubaka byose muri rusange ejo bundi n'inkuri Bruce Melody nakora igitaramo mubera mu MC ejo bundi n'inkuri igitaramo azamfasha kubitemo gutyo tu ya nibyo navuga ibindi blessings. So barakoze cyane ni Zuby Comedy uri hose reka nkubwire ngo Imana ishimye ko ngiye nabonye icyo kunywa nawe ndakwifuriza kubona icyo kunywa Zuby Comedy
Sam Set mwakoze kunyakira neza. Transit Line TV, we sign out.